Yes, mukirura nanjye ekipe ya APRFC imaze gutsinda Rayon Sport ibitego bibiri ku busa. Katwegere ni Igena Clement watsinze igitego cya mbere ku munota wa gatatu ku gitego kiza cyane cy'umutwe, ndetse twegere na kapiteni niyo mugabo Claude atubwire uko bakiriye iyi ntsinzi. Baraye basuwe na CDS General Mubaraka Muganga wayoboye ikipe imyaka ibiri. Reka tuganire n'aba bakinnyi b'ikipe ya APRFC yegukanye intsinzi, twumve imba mutima zabo ndetse nuko bari biteguye uyu mukino muri rusange. Yes, Clement Felicitation watsinze igitego gifungura iyi match. Mwitsinze mwipakuruye rero, niko nabivuga, bimeze bite? Mbere na mbere ni ibyishimo kuri twebwe abafana ndetse na n'ikipe yose muri rusange. So rero igisigaye ni ukujya kubyishimira. Clement, bigaragara ko wari wakaniye no mu myitozo wari watangaje uvuga ati ibi bintu ntabwo byumvikana, ni match wari wakaniye kuri werwe? No, match ni match nk'izindi, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugukanira ngo bitandukanye n'izindi match. Bitandukanye n'izindi match, match yose ari match, ugomba gutanga 100% kugira urebe ko mwatsinda umukino. So nibyo navuga, navuga ko ari match ngo kubera ari ya Rayon Sport ni match ikomeye ugomba gushyiramo, ariko n'izindi match zose tugomba gutanga ibyo dufite byose. Amanota 13 ubu official igikombe ni cyagiye. Ah, urebye. Urebye cyarangiye. Cyarangiye abareyo bikuru. Nakundi, nakundi bihangane, nakundi bihangane. Sawa. Yari match twari twiteguye, twari tumaze iminsi twitegura, twari tumaze igihe tutabatsinda, ariko tubishimiye Imana ko twitwaye neza kuri uyu mukino. Ni ukumva kotsinye z'umutoza ibyo aba yatushije muri mu myitozo, nibyo twapuritse hano muri match, nibyo bitanze umusaruro. Igikombe ntabwo cyari cyagiye, na twebwe imikino yose isigaye tugomba kuyitsinda byanga byakunda. Ntabwo twavuga ngo igikombe ngo cyagenga muri 13, oya, tugomba gukina imikino yose tukayitsinda. Bigaragara ko iyi sura abafana ba APR baje mu yindi sura, niko nabivuga uko batangiye n'indirimbo n'amashyi bya Rayon ntabwo byumvikanye. Ibi bintu hari icyo byabongereye? Bimeze bite? Araho bifitanye isano n'igitego cya gatatu? Twari tumaze iminsi tutababona, ariko uyu munsi badushimishije. Natwe Imana turayishimiye ko iyo twari twayisabye iyi ntsinzi yituye abafana bose ba APR n'abayobozi. Umuntu wese ufana APR uyu munsi arare neza kabisa. Hanyuma ni iki abayobozi babaganirije mbere y'uko uyu mukino muwinjiramo, cyane ko ari umukino mwaje mufite determination, hanyuma kandi mukaba mubashije no kuwutsinda, ni iki babanje kubaganiriza? Nta bintu byinshi abayobozi batuganirije. Twebwe match yose tugiye gukina batubwira ko ari finali, batubwira ko ari finali, rero tukabyapurika muri match. Hanyuma ibitego bibiri umukino wa 24 mudatsindwa, ku ruhande rwanyu ni ubwiyunge n'abafana? Ya cyane kabisa, ni ubwiyunge n'abafana bakishima, bari bamaze iminsi batishimira yindi mikino yacu, ariko Imana yadufashije uyu munsi twabikosoye kandi tubonye resultat. Mwabasaba iki mu mikino isigaye? Ni ukutuba hafi bakatugumya bakadupushinga, natwe tukabaha ibyishimo. Visite ya CDS ndavuga General Mubaraka hari yababwiye iki nimugoroba, kuko ntabwo twabashije kubimenya, ariko tubonye APR isa nk'aho hari icyo apfa. Oya, nta kintu cyose yatubwiye, gusa yatubwiye tube konsantire iyi match. Natwe turamubwira ati uyu munsi tugomba kwitwara neza, yaba ari deribi buri mufana wese afana ekipe abashaka ko itsinda, kandi tubishimiye Imana, ndacyabivuga ko Imana iduha intsinzi uyu munsi. Merci.